Gaga uramuzi ntago umuzi. Gaga ukeka ari nk'umuntu umeze ute? Ndaye. Sikavuze ngo ni bad bitch. Ubwiyo ndaya ntagizwe. Ukora iki? Nge nkomba. Yes, uri Slay Queen. Sha nta nindi bahatayenge. Shadibu. Ura nta kinandusha. Uwo nzi no muntu uwo ngoyoro ufite umuntu w'umuterano. Hari umukobwa witwa Izi. Wewe ni ikimara. Nizanishwa ngo ngo. Ibyo byanze se bitabaho. Lekre. Akizi uramubona. Izi uvuga uramuzi. Urafite niyo mukara. Uvindera vuba. Kuko nyine namusize. Igihe aza gukora ngo nimba ari ngo kuru. Bari yari amaze gucika ibitaro. Batamuteye urushinge rwa nyuma rwo gusezera abarwayi. DJ Brian ni umufata gute? Ndamukunda. Ndanamufana. Ko muri na miste bari kumutogotaho. Ninde so. Fata kwibinga. Yes, Big Towners TV, reka mbasuhuze mbifurize amahoro y'Imana kandi mbifurize gukomeza kugubwa neza. My name is Emmy. Nimba warakanze subscribe ndabigushimira. Nimba utaraye nayikora bikore vuba vuba ubundi gahunda zibashe kugenda neza. Nshobora kuba nangiye iki kiganiro utameze neza ariko ndakwifuriza kumera neza. Uwiteka kwitaho kandi aguha ubuzima buzima. Imbere yanjye ndi kumwe. Bad bitch. Ndi kumwe n'umukobwa ku gakweto keza Nike. Yambaye nipanaro bo muri no missi ngo bita ngo ni chano yambaye hakurigira icyo bita subscribe hagati yambaye icyo bita inzogera. Wallahi. Yes, umeze neza? Fano shana. Oh yes. Kugira ngo menye kumeze neza noneho. Sibyo? Haguruka nkubwire. Haguruka. Haguruka nge nkubwire. Haguruka cyanandaraza. Kora icyo ushaka uhagaze. Uhagaze. Yeah. Hindukira share barahira. Yes we. Ubwo yewe gadata we. Umva lekeraho. Murakoze. Imana komeza uhagarare. Komeza uhagarare. Ugiye gusobanura imyambaro wambaye. Hasi hejuru na hariya kuri twe. Wambaye chano. Urakabona ariko. Nakaba Nike. Ukaba kita Bolognese. Bolognese. N'iherena ni zahabu. Ni zahabu. Icyo ni kimwe. Ikindi? Impeta zo. Aya mo diyama. Abyita ati ndongora nitunga. Oya. Rongora gacyo uveho. Uzarangize. Mindukire. Mundane. Mumbere mo string. Icyo ni igihe cyogoze. Yes. No mupuri. Umu puri. Tsinguye. Umu puri. Yana kari muni nare. Ubu twakicara. Ubu none wakwicara. Icaza umu puri wa. Kamu mwicarire. Hari umuhanzi waririmbye. Ngo kimu musangira ngendo. No, ndetse nkicarira. Ejo ukacyicarira. Yes, ndi kumwe na Bad Beach kuri kamera za Big Town TV. Yes, reka muhe ikaze mvuga ngo asante sana kwitabira ubutumire bwa Big Town TV. Yes, Bad Beach. Tuzi ko Bad Beach ni umuntu umwe mu Rwanda. Bad Beach yitwa Gaga. Icyo ni igice? Ni umuntu. Ni umuntu Gaga. Yaririmbye ihe? Yaririmbye indirimbo yitwa ngo It's Your Love. Ntahagaze. Ntamo profit. Ubashaka kuba uhominye. Umupuri. Ariko umupuri ni mu ruhe ruri. Espanyol. Umupuri. Yes, rero ndi kumwe n'umupuri. Ubu ni ryo zina. Izina ni umupuri. Oya ni Bad Beach. Bad Beach aka umupuri. Bad Beach aka Mupuri. Uva Rwatanama. Uva Rwatanama. Yes. Ariko nkubwiye Gaga, reka mugaruke gato. Gaga uramuzi? Ntago umuzi. Gaga ukeka ari nk'umuntu umeze ute? Nindaya. Nindaya. Sikavuze ngo ni Bad Beach. Ni Bad Beach. Ubwiyo ndaya ntagizwe. Nawe uri indaya se? Nge kandi wamenye.
ni we mukuru w'indaya for queen of bad queen of mupuri ni mipuri yose ikusanye ubu noneho reka mbabara nkwitera inozina mama mupuri for mama mupuri yes ndi kumwe na mama mupuri mama mupuri abantu benshi bamuzi yakoze interview imwe n'ebyiri ni nyinshi ya ngo n'ebyiri avuga ngo akomba imipira ya BR iyo mipira ya BR wabivuze gute byagenze gute ibyo bintu wabitangiye gute byaje gute byanje ngiyumva utanemeza kubikora none bimenye nyine ko mbikora ukomba imipira ya Afrika cyangwa aisha white man white man akose mbabarira umbwizo kuri utabeshye nimba wowe wita kuri bad beach ukomba imipira ya BR uri kubyumva noneho y'inzungu atari imyirabura uri kubyumva kandi gagawe tumuzi nk'umukobwa n'umuhanzi icyo ni kimwe ni na bad beach uri kubyumva ni umuhanzi ni slay nta kina dakora acuruza n'ibintu byose wowe ibyo bintu ukora abantu barakuzi wanzi ehe nakubwiye ibyo bad beach akora ehe nyuma kukubwira ibyo akora wowe nibande bakuzi wowe ukora iki nge nkomba wowe yakombye ya kugira ngo bamume gaga iki kintu nacyo wowe ukomba imipira ama ibintu mu mazina yawe amani uvuga imipira ni imipira ama bya byatsi aha nicyo abantu bakuziho imipira myirabura nzungu nzungu iyo ibyo biboro se ubigenza gute ibi byo ariko kuri boro interesa dai koma ngen nkomba amabya y'umweru cyangwa pink gute pink turagenda ehe umweru tukagenda mu mukara ariko yes uri slay queen sha nta nindi batarenge nta nindi urubuhe bwoko bwa slay queen class mu Rwanda dufite slay queen nyinshi dufite dufite basha dibut basha dibu dufite ba kate dufite ba yolo de queen dufite yolo ki yolo de queen deke umukobwa ufite kibuno kinini kigitera nare nakubwiye ngo shadibu kate na yolo abo vuze se bandushe ki hana abonze uwonzi no muntu uwo ngo yolo bari yoro yoro ufite umubuno w'umuterano ehe n'umana afite umupfuri ariko njye mufite ikibazo ubu ufite abatse ko mupfuri uteye ubwoba ehe babona wasamye nk'intare umupfuri nuwasamusanga cyangwa nuwaherije ni mwana w'umwe ehe shadibu ura nta kintu ndusha ehe iki ndi mwiza ehe heye neza ufite amafaranga ufite umupuri n'umupuri uryoshye uryoshye ngera uryoshye ntabwo mbizi uri sweet ahubwo ndibutsa akantu kambayeho nta n'amezi abiri arashira nahaye mu diaspora yari bugende itariki ya mbere wamaze kumuha mukogosa amabishe nyanyungusa ariko koko ubwo urumva n'uburiye bwari bwuzuye amazi yateye yarase yavuze mu ijwi riranguruye ati ngororororo itariki ya mbere ndayihinde nzayenda kuri eshanu kubera umupfuri uryoshye ute ngo orororororo mbisubire orororororo itariki ya mbere ubundi yaje gute
Aha, kigani n'abanyarwanda n'imipuri. Ibyo tubivya. Naye ndi kukubaza uravuze ati uri Slay Queen ufite amafaranga menshi. Menshi ku bantu bari gukurikirana Big Town TV baraza kudukiranura hagati yanjye nawe batubwire. Nabonye ufite amatatuwaje menshi, nabonye mu gatuzo ufite tatuwaje y'amagambo. Iyo tatuwaje ivuze iki kuri wowe? Ivuze iki? Nkunda Bob Marley. Karaka jambo yavuzemo hari nyine tunakundaga kuvuga akoresha cyane niko kanditsa kuko akubwira uzanshakeje mbabarira please mbabarira kanditseho oya mikoro wizunguza ngo menye ibya nta kindi ubwo mu cyongereza ere manyike comprema ushaka kuvuga iki? Menye bya. Eri manyike comprema. Comprehensible. Kongera bure nyine muri barya. Oh nayi. Ehe. Bwana ndakubwiye ngo turekere. Turekere. Akuvuka. Rwatanamo. Mu mudugudu warakasa. Warakasa. Uvuga izi hendimi? Yego ko ni 45. Ku bantu bagukurikira bagukunda. Basuze mu ndi micumi. Rimwe ubuni kabiri onye sebo gatatu ndiro gutana ehe kan ayo nayo gatatu zirabaye utazumva Mariye ni ndirimbo ya Diamond. Harya. Iyo ni ndirimbo ya Diamond. Eri nakuja. Ehe. Gatandatu. Mwiriwe ariko. Ehe. Karindwi. Mundemere. Umunani. Ndayindi. Icyenda. Njuro guto. Icu. Izo ni hindi muzi ariko cyakoze uba wateguye. Yes, hano mu Rwanda hari abakobwa, hari umukobwa witwa Izi. Wowe ni ikimara. Chris anyway. Nizashaka ngongo. Ibyo byanze se bitabaho. Akizi uramubona. Izo uvuga uramuzi. Urafite niyo mukara. Warayibonye se. Muri please mirimo. Usura mukobwa arakomeye byo. Eh, urase byo yamuciye iki we? Ya ntago yambonaga koko. Mukobwa woroshye mu mujyi wa Kigali. Umusozi ukomeye. Ntacyo nakuze. Ni wa kuru nyine. Ati kuru! Maze yikurure yoroshye. Akura mukobwa uvuga uramuzi Imana. Ahubwo se njye aranze. Izi uvuga uramuzi? Njye mvuye mu nderavu. Sha. Ako kantu nazemo niko sawa. Atuvuye inderavu. Mvuye inderavu. Kuko nyine namusize. Igihe aza gukora ngo nimba ari ngokuru, bari yaramaze gucika ibitaro, batamuteye urushinge rwa nyuma rwo gusezera abarwayi. Muraziranye. Ugurumva ibisazi afite we. Ni kuru. Ni kuru nyine, ni kuru. Yes ni bad bitch bad bitch. Twakomeje kuvuga ikintu bita Slay Queen, Slay Queen. Kuko ni igice kiranga Slay Queen. Ku buryo uvuga ngo is Slay Queen ikwiye kuba hano. Definition ya Slay Queen. Ngo kwimeze nkanje. Kwa mbonye. Ndakeye. Nago banye ke bona Paris. Nayibonye ngiri hariye. Ubwo bwoko bwa. Ni munabaho nyine. Ni manyike. Nubwindera.
Oya, nakabije ndaravuga mbiranze. Zindera ubwo umuntu yifite indera ni kuri we nyine. Cyo cyo kintu kibaho. Wari ugiye kuma definition ya slay queen. Ngomba kuba. Uzi gukombe. Utuma abantu bagenda ku matariki atasinywe kuri tike y'indege. Ukabahindurira. Nini kwa rukuntu mukombera ibyaha. Agendera itariki wenda azagenda ejo ku icyenda. Agenda ku icumi n'eshanu. Ubwo wari nyunyuje fresh pink nyine amabara ya buriya nyine pink. Iyo niyo ya mbere. Iya kabiri. Ugomba kuba udafite umuntu ukabije ukomeye nk'uri aho uri muri ngo mwanya ni kuro. Ugomba kuba woroshye. Ko bworoshye. Unyere. Muri make ufite urubobi. Umva. Apana kuro w'ibishema bituzwe. Iyo ni iya kabiri ya gatatu. Gomba kuba uzi gusakenga ibyo na ka kaboro kare hari akaboro kaba kari ruguru y'isi nakavuga mu isi ugasakenga kagacya fresh. Urakoze kuduha Slay Queen yuzuye. Urakoze cyane. DJ Brian ni umufata gute? Ndamukunda ndanamufana ariko nanogota nzamutagote. Nashenga umushinga. Uramukunda. Akumve ko umukunda byimbitse. Ariko nyine agiye ukunda umuntu. Ya togota nawe ugashaka gutogota. Ko muri no mise bari kumutogotaho. Indubwo nanamurasa. Ninde so. Fata kwibinga. Fata kwibinga. Yumva ngo nta siramu yari. No mukoba. Fata kwibinga. Ugihoshe. Oya nawe se kandi oya. Nakafite gihoshe. None se kari uhisemo wenyine kabantu bagiye bagenda kuri. Ugenda kuri urumodo wanjye. Kabantu bagiye bagenda kuri DJ Brian ari benshi umuzanye gute uranu. Nyine wagenze intambi cye ni wenyine mvuze. Yagiye uko biri no kugura. Nyine yaciye mu nzira itagenda. Ibintu waje mubona uzabishwa. Nikise naje ngiye mvuga ikinyarwanda kiriho cye kandi kinagaragara. Utakwibinga. Yaje. Ura ni umupapa afite umuryango. Natwe tuba mu miryango. Tuze turinya tuba hanze mu nyamaswa. Genda bona uri impfubyi. Oh no. Ufite ababyeyi. 15. Urumva umuntu ari impfubyi cyarenze kuri ugije ukuri. Ufite ababyeyi. Ibi bintu barabizi gusa batabimenye bamenye. Mfite ababyeyi bose tarere nabone kuri gahunda n'abadiaspora aho ukabije datuma nk'utogota. Yes, reka noneho tujye ku buzima bwawe. Abantu benshi cyangwa se buri muntu hari igihe akora ikintu abantu wenda bakamureberaho cyangwa se ukavuka mu muryango w'abantu. Ubundi uvuka hehe ku bantu bashaka kumenya? Ntago wabimbwiye. Nakubwiye ko mvuga Guantanamo. Muri gereza. Mu rwarakasa. Mu rwarakasa. Uvukana n'abana bangahe? Ngwe na batatu. Oh yes. Nai. No nai pe. Kaba ndi bucuro. Kaba uri bucuro. Yes, hari umukobwa w'inshuti yawe wakundanye na Ganza. Uwo mukobwa twamukoresheje yakoranye na Bacti hano kuri Big Town TV avuga yuko Ganza yashwanye n'uwo mu baby bitewe nawe. Oh nai. Oh nai. Byagenze gute kugira ngo bashkwane biturutse kuri wowe? Umukobwa link umukobwa utwika shashadibu bwiza
aho bya ngo barashwanye bapfa bad bitch uwo mukobwa nshuti yanjye magara umukobwa uteneza mu mujyi wa Kigali uvuga ngo yoro ntiyanakora nshuti yanjye haze ko umuntu uri kumukina nkaho nawe uri akarezibiye kandi karibyo bapfuye none ayi bimeze bite ganza uwo mu baby avuga ati ngiyewe urukundo nakundaga ganza byagezeho na mwishushanya ubunini baba bankiraho tatuwaje kubera ganza urangije wowe ngiyewe isosu imena minshishi byagenze gute wenda no kugira ngo nabantu banadukurikiranye uri kumva abantu bakundanye hafi imyaka 4 abantu babaziranye wowe ukaba gitera y'urugo gutandukana ni make nyitsi gitera nabyo navuze byagenze gute kugira ngo ganza atandukane n'umukunzi we kandi kare wo bifite mu ruhare we ganza kunza usi wacyakunza ex wawe ndamukunda ariko urukundo mukunda mu Rwanda mumbishe nyine mfata nka mukuru wanjye ni byose nyine noneho rero byagiye ako bitavuze ko nyine ansabye nta wa muhiki n'urukundo rumeze ute na sister yin agusabye wa muha abantu bashaka kumva ngo aramutse akubwiye ngo nge nawe dukora urukundo wabyemera irwo bavandimwe ubwo ganza yumve ngo uri mu bantu bagize uruhare kugira ngo batandukane none he imyaka yose batandukanye n'umukunzi wa byumve ahari ni wowe gitera ubwo se yashatse kuvuga iki ni mukuru wanjye ariko ngo nyine arakuntu ubutwika umuntu akagufuhira akagufuhira ute nyine itonde ngusobanurire kutari umuhungu inshuti yanjye kandi inshuti magara abizi best yemerewe guhangayikira ubwo nyine yabonaga ukuntu ampangayikira amfasha buri kimwe nyine niwe muntu mbwira ibintu byanjye byose mugisha inama ako kantu ushyizemo se sawa ko gutwika ngo hari ukuntu gutwika winjijisha ngo umuntu agakatambutse yakunze ngo umuntu akagufuhira nyine nakumise ngusobanurira ko nyine ni inshuti yanjye ni mukuru wanjye nyine byose byanjye angiye inama mva ubwo nyine abona ukuntu anyitaho naba narwaye akandwaza akansura igeze kumwerera ikintu kiranshimisha ko ntabwo nakivuga oya wenda kugira ngo bitaba n'amazimwe kugira ngo umuntu kuko twumve ko ari inshuti yawe magara byagenze gute yanguriye keke n'umuntu anguriye keke mu buzima yaniveriseri ntabwo ari aniveriseri yanjye nibuka itariki wavutseho nari nabatije hehe adeperi muhabura wowe warabatijwe ndirimba no muri kwa rubumba mani ishimwe kuba insengero z'inzaduka barazifunze imana ishimwe rwose ariko kuba insengero zizaduka barazifunze imana ihabwa icyubahiro ngaho ubu twagiye ku gakorari mwaririmbagamo ngo dukubitiremo agakorasi nzakagendana nzakagendana oya wari uri gusobanura ukuntu batandukanye
nabwiye ko nyine ukundi yanyitagaho nyine abambwire ga murafuha twamufishwa n'ubusa yabona ukuntu anyitaho nk'inshuti nyine mwamukuru wanjye cyangwa ganza yaragufuhiye wowe aragukunda iwe aramwanga nyine kugira ngo byitwe ko atazagufata wenda ngo nimba ari kuri bya binini nimba ari batiri muri aho ngaho agashaka kuntu batandukana wowe ukajya ujyaho kwaje yo ntabyo nzi kuko ganza cyane ngo muzi cyane ku buryo bwo na wavuga ibyo igijambo waruvuze nyine utayemo akazira Sichonzi yo natirinka ni mshuti wanje mkuru wanje. Patina. Sekreteri. Bile nzi vjibu jabara mahana. Jabara mahana. Kwa raba nubijize changa sena ugafugati. Wawe naling mshobra kuwa mura abari zibie. Ndo yuza. Kujira ngwa muta. Nesumu ni agufu. Hira gute. Ukavuga kutwika gute ku muntu. Wowe ntacyo wike. Nje ntacyo nike. Ko ndyama byose nje nje mupore. Umva tarambeshye ko. Ndyama byose nje mupore. Ako mupore ni iki? Uzaye yo de kwina rufite munene. Uje zooming ifoto yo de kwina umvunera ubwo banje bisubiremo. Ehe. Mbono sa pink. Ushushanye turebe wenda ushize ngo ngo mukiga. Umva. Umupuri. Umupuri nyine ngo. Wayo. Cyane Imana ni nziza. Imana akuzanye muri Kigali. Ibi byose. Imana akuzanye muri Kigali izakurinde niho zahisariremo. Ndanasenga ariko. Ahubwo uzayikiriremo. Kugira ngo dukomeze ikiganiro cyacu kinagende neza uvuze ko usenga Imana ni ikinishwa mu minota nk'icumi dusigaranye kuganira shyiramo isengesho usengere na ganza n'abo bantu bose bumva yuko uri umurezi bien sengere ganza se abana ese se uvuga ngo watumye utandukana yatandukana n'umukunzi oke ngaho nacyo sengera abantu ndi sengera abo bisengera ehe twagiye umiriz kidanjabutse zabasengera ku cyumweru bihanga kandi wasanga kandi wasanga utazi gukora n'ikimenyetso cy'umusaraba okru mama mupuri yes rero ni bad bitch to tukiri kuganira ndetse nsaba wowe wakanze mama mupuri nyine bad bitch nende kuvuga ati wowe wakanze sabu ndagushimira kuri Big Town TV ariko ushobora kuba ukeneye kwamamaza ibikorwa byawe ushobora kuba ukeneye kwamamaza ibikorwa byawe uhamagara izo nimero ziri hasi cyangwa ari n'indi nkuru iyo ariyo yose wakumva watugezaho ya gahunda gatanu kuri gatanu tuba duhari tugana ku musozo ni igiki mu buzima bwawe ushobora kuba ukunda ukavuga ati iki kintu ndagikunda kurusha ibindi bintu byose kintu nkunda eh kwisi wowe ukavuga ati kwisi iki kintu ndagikunda tu eh nkunda mu isano umwana wawe ufite umwana metisi ke urya harahiye haragurumaye ukunda umwana wawe nane cyamundutira wowe yes ngiye kukubaza iki kibazo mama mupuri ufite umwana wawe ufite umugabo wawe sibyo umugabo eh ni urugero ubaye umufite ufite na mama wawe ufite numwe mu bavandimwe bawe na abantu bangahe batatu hari inzu iyi imwe mama mupuri agomba kwishyura agashyiramo umuntu umwe muri abo bantu mama mupuri washyiramo nde mama kubera iki kwembyaye
murumuna wawe yankurekeza yankize ku isi mama mama uri kureba hose ubyumve nawe cyangwa kadastera yese ako kantu uvuze niko nta muntu utumubyeyi w'umuntu igihe subiza cyanjye ugishubije neza ariko nje ku mugabo ubaye noneho uri umugabo hagati y'umuvandimwe wawe mama wawe n'umugore wawe uri umugabo n'ubyumva umugore wawe yene ese umwana wawe wamubyaza ko mugore washaka undi washaka undi ariko wambiye yaba ari uwa mbere washaka kuyishyiramo ubwo yajyamaga ukamucabaye ngisha ukaza ngo umwanzi ukwanga araga kubita umunwa mu masa simbi yes ni mama mupuri mama mupuri mu buzima bwawe wowe ubwawe abantu bajya bagutera isoni cyawapi gute se nta muzuru rye gute soni azina yo munsi mvuka nta soni ugira ko bavuga mu bucurango umunyarwanda kazi agomba kugira isoni nakubwiye ko n'umugezi twagendana mama mupuri umuco ni iki umuco nakubwiye ko ndi umudiyasi okay nje mu Rwanda vuba pe ntago nuye muri sikatsiye nuko ariko mu gihugu uvukamo bagira umuco bagira umuco nyine ubwo ariko ubwo kuko nje vuba ntago ndafata amasomo fresh nyine ngo nige kuko nyine mu gihugu uvukamo mvukayo nyine mu gihugu ukomoka eh aho mu Rwanda twebwe hani wacu mu Rwanda bavuga yuko umunyarwanda kaze ari uwiyubaha akambara kikwiza nta mukobwa ushobora kubwira umusore kamukunda kumusore ari ushobora kubivuga ubu wabwira umusore ngo isubira kubwira umuntu ko umukunda ari umusore wasaba umusore urukundo numupuri wa musaba numupuri wa musaba mwakoze kubana natwe reka ngushimire wowe imana ikomeze kuguha umugisha mama mupuri ukoresha Instagram witwa mama mupuri aya ubu narabihinde nakuyeho bad bitch witwa queen herself imana ibahe umugisha